Twongiye kuba ikaze kuri stade Umuganda mu karere ka Rubavu asojwe mu kino kipe Etincelles ndetse na APRFC birangiye amakipe yombi yaguye miswi y'ubusa kubusa. Ingi ni Je Sport inuze Elvis uri kuguha ikaze hanyuma ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado dukuze nawe uracyameze neza ubwo ngwiru. Ndacyameze neza ni birori Rubavu ibintu byose bimeze neza nta kibazo. Wenda uyu munsi nago turi butinde cyane umukino urangiye ubusa kubusa ariko nekereza ko abantu batunguye kubera ko n'abafana nabo ngiye navugishije n'abantu benshi bagiye aperi yari yizeye insinzi niba ariko nabivuga cyangwa se abantu benshi bari bafite icyizere bavuga ati ikipe itarakoze imyitozo y'ubukene bwinshi byanze bikunze iraza itsinde mu buryo sinavuga bworoshye ariko byanze bikunze iri butsinde none biranze n'umukino wabonye ute kuko buri kipe yagiyigira ibihe mu gice cya mbere navuga ko Etincelles yagize igice cya mbere cyiza cyo kuhusha mu buryo bwinshi bw'ibitego ariko igice cya kabiri APR irataka pe irataka bimwe twita ikibuga kugicurika ariko igitego kiranga kirabura birangira ubusa kubusa we n'umukino wabonye ute bo n'umukino wagubusa kubusa buryo ari umukino umuntu atavugaho n'ibintu byinshi cyane ko nta gitego cyo cyagiye mu izamu ariko nkuko bikomojeho n'umukino wice bibiri abantu batunguye n'uburyo approach Etincelles akoresheje yinjira mu kibuga kuko mu gice cya mbere abantu bakwa APR yari imaze iminsi mu mikino nyafurika abafana bayo bayitegereje bavuga bati hari itandukaniro ryabaye ujyanyeje n'umwaka ushize nibyo piramide dukuyemo ariko ntabwo idukuyemo nkuko byagakwiye kuba bibabaza abakunzi ba APR cyane kuko ni ibitego bitatu kuri kimwe ubona ko ikipe yakinnye hari kize nyine cyinshi ku bakunzi ba APR FC bavuga ati noneho Etincelles tujye tugiye guheraho dukurikizaho Rayon Sport tunyagira apana gutsinda kimwe cyangwa bibiri nuko unyagira hejo ibitego bibiri niyo byabaye nkeka ko rero niba n'abafana bakinye baperebye bari mu mutwe kuko nabo urebye mu gice cya mbere ukuntu bakinnye batumwe nuko Etincelles yakinaga bavugaga bati wenda ni ikipe isanzwe yanganyije na Police ejo twarabivuze tuti ntabwo ari ikipe yoroshye ariko akameme ne APR yitsinze hano ibitego bitatu kubusa mu mukino nk'uyu nguyu umwaka ushize yitsinze ranga ku bwa Froge umwe mu mukino mike ya Froge yatsinze ibitego byinshi ni Etincelles idafite abakinnyi benshi bakomeye iracyagendera ku mazina yandi asanzwe abonye ko nka Ciza Hussein yaguye cyane APR mu gice cya mbere Ismail Moro wananiwe urumaze hafi umwaka n'igice adakina kuko anakiza muri Etincelles Etincelles nabwo ejo bundi yagarutse agifite imvune kugwe koze imyitozo mu minsi ya nyuma atari fit ariko abonye ikintu yagoye cyane Yunus ndetse na Karema mu gice cya mbere ubona ko ni Etincelles yazanye approach ikomeye cyane bitungura APR bena yitunguye rero ijya navuga ko yaje kwisama yasandaye kuko umutoza urebye n'uburyo yari yapanze abakinnyi abantu bifashe ku buntu bavuga bati se ni gute ukipe nka APR ijya gukina na Etincelles ugakinisha abakinnyi urabona ino Mediane n'undi yagiye mufasha mu kino nyafurika ariko yabarekipateri babiri ugakinisha Dawudo ugakinisha na Tadeo Rwanga Kameme Etincelles nago wenda mu cyubahiro cyose umuntu ayigomba ariko agakwiye gufungura yabyibutse rero nyuma ikipe yarangije kwigira confidence ubwo yazanagamo Ramte wabonye ko yahinduye umukino cyane ariko abantu bari baza kuki atabikora match igitangira kuko ni solution zero offensive ariko abantu benshi bakunda gushinja Darkonovic kuba très défensif kugarira cyane kurusha uko asatira ari cyo nkeka ko yazize ko no mukino ikindi cyakabiri nkeka ko bwanje umutoza asa nkaho yazize nyuma yo kubona ko atarimo arabona ibitego hakirikare APR ubonye ko natangiye iki cyakabiri irimo irataka ihusha itera mwiza mu buri kanya nkeka ko yakashije intuzi cyiriza ritme z'uko nabivuga yabaye nk'uhagarika ritme yaciye intege ikipe ye mubijya kuri ama maraplace manyinshi kuko buri kanya minota 10 agahita kuri ramplace biriya bintu byici ikipe cyane ntabwo yategezaga byibura ngo minota 10 ya nyuma reka ntegere nze gushyiramo abandi reka abandi babanze bamenyere Claude amenye uko baraba bakina amenye ukuntu araba amanura ku rugo rw'umuntu yabanje shyiramo ramplace niwe wahembwamiraga iburyo amenye uburyo ari busubire hagati ramplace yabanjemo ikimite ya kabiri gitangira ramplace yajemo ubwo we na baka bakijyamo minota 7 no arisene baraje ubwo bakimye umutwe batangiye kuba arisene akora mapere gute ubwo yaramaze kumenyera wenda ramazane ndetse na ramine ba mu kanya gato ubwo ngubwo bahinjizemo abandi mu kanya gato yinjizemo abandi ibyo ngibyo byica manta ntuza y'ikipe ritme y'ikipe nkeka ko n'umutoza aho ngaho yishe cyane muri miti ya kabiri kuko uko yatangiye miti ya kabiri wabonaga ko ari hejuru byanjye ariko bakinye icyo cyambere ariko izo ramplace yagiye akora zageze mwangiza birangiye a PRFC inganyije na Etincelles gusa kose hanyuma na Etincelles nayo navuga ko uretse wendi utwibaza twagiye ducamo ariko n'abafana n'abantu bose urumva arakubwira ati aha ni mu rugo yewe mwabaza polisi nayo byari ubusa kubusa APR nayo ni uko batanga ubutumwa bavuga ati nta muntu uzava kuri iki kibuga Etincelles y'uyu mutoza mushya we abantu bayitegaho gute muri champion
Bone ikipe itari mbi ni ikipe itari mbi ariko ikingi cyagiye gutanga n'ubutumwa n'uko no makipe y'abafana tuyatuvuga wowe ukuntu hano abantu bari bishimye na itensero byanjye nuko abafana bari benkejo bari benshi cyane ba itensero banarutaga n'abafana ba itensero bagezeho baraza bigaragara ko barushe barushe abapero ntaga ari nka Rayon Sport ejo wabonaga ko abayo baruta barutsira yari yiganje wowe uko abantu bishimye na itensero ariko ifite ikibazo cy'amikoro ntago tukibukibagirwa nuko uvuga ngo nibyo navuga ngo ano makipe y'abafana abantu bagi bayareba ko aramutse yitwara neza aramutse afite ubushobozi yatanga ibiro kongiye nkunde muri iyo mubiza cyaka yagikorwa yaje yijyana ko kanye abantu baje hano kandi hari wimagine ko arabanze koza bavuga bati ikipe seri yari imyitozo badafite icyizere ariko uyu munsi nimenganje gukina na PSG ejo buri njye gukina na ikaba yarangaje na Police njye gukina na Rayon Sport hazaza benshi bavuga ati ni ikipe yacu kuko nicyo kintu umupira wacu bura kumva ko abafana bibona mu ikipe kubera ko ari ikipe y'iwabo bakavuga ati ni ikipe yacu ifite buri kimwe cyose ariko iyo yumva buri munsi ngo tenseri yabuze amafaranga agwemba nyuma y'ukwezi bikahora imyaka itanu agera akavuga ati wayivaho nkigira ko ari umukipe we agahitamo hagati ya PSG cyangwa Rayon Sport ku byibura zo ntabwo ibyo bintu byumva buri munsi igihe kirageze ngo ari umukipe y'abafana iyo mu turere cyangwa se n'ahandi yose ahabwe agaciro kuko ni ambiance n'ahantu wacisha ubutumwa bwose ushaka ntitumve rwose uyu munsi ngo nibyo ibitubonye kuko yenda tenseri bayihembye amezi abiri bari bayirimo amafaranga akaba yashize ngo nyuma y'amezi abiri tuzongeye twumve ibyabaye nanone byaba ari ikibazo hashakishwe umuti wonyawo ukorwa mbere yo kwabibaza ngiye kungayo nguko nuko dusoje ibirori byaberaga mu karere ka Rubavu uho bari barise ko umupira w'u Rwanda wimukiye muri aka karere kubera umukino wa Rayon Sport na Rutsiro ku munsi w'ejo byarangiye igikundi uritwaye neza ku gitego kimwe ku busa ariko aperiyo icyo inota rimwe muri atatu yashobokaga akaba ari niwe umukino wa mbere wayo wi shampiyona y'uyu mwaka ntabwo ibashije kubona insinzi mu by'ukuri ubwo rero natwe tuzasubira mu biganiro bindi by'ubutaha niwo mu zindi gahunda zose zigiye zitandukanye byose ugenda usanga kuri YouTube channel ya IGE Sport inkuru byo n'ahandi wazisanga n'andi makuru yose muri rusange ni kuri IGE.com mukomeze kugira ibihe byiza cyane